nyine ndagenda ndamusura birarangira nyine ndataha nibwo namubwiraga ko ntwite aramuhe bwa mbere eee bwa mbere nibwo twabikoze yagufashe ku ngufu cyangwa ngo harabyumvikane ntabwo ngewe namukundaga ariko nyine yamuye amafaranga nyine ndabyemera ndataha ngeze mu rugo mara nkiminsi nkitatu najya ku ishuri kwakonyine nayo inara ababaye hasi ubwo nyine igihe kigeze mbona ndatwite ubwo ndamubwira ngo ngende atwite arambwira ati buretse nzagufasha buretse buretse nzagufasha indigira amezi atanu atandatu atandatu akiri muri nzagufasha nzagufasha noneho ngewe nange nayibonye ariko igize atandatu ubwo ngubwo ku ishuri nyine bamenye ko nwite baramushakisha mwajya kenshi nkunda kumugirira ibanga kugira ngo wenda ndebe ko hari ikintu wenda azamufashe bigeze icyo gihe hari umwana twiganaga bita damuru ni we wamutanze ko bakorana mu nyine mu kazi k'irondo yari umunyeshuri ari n'umukozi nyine ari umunyerondo aramutanga amaze kumutanga nyine biba ngombwa yuko bamutwara ku kagari nyine kuri polisi bahita bamvana ku ishuri icyo gihe narigaga arambaza ati ntuyu ndababwira ati ntuyu nguyu biraranjya nyine baramufunga nyine baranamukatira burundu hanyuma ubwa kabiri ubwa kabiri bwo byagenze bitewe ubwa kabiri bwo nabwo ni umuntu akenshi mama yakundaga wenda nko muri wendanywa muri wikendi iyo yamaga nyine imari ngo njye kumucururiza peyaje uwo muntu nyine yakundaga kuza kungurira imbuto kuko ni hagomba imyaka ye ariko ni mukuru noneho nyine aramamagara umunsi umwe anambwira bati ngwino ngwino mubwire ntabwo nigeze ngo usura kuko nyine twaye tumaze kumenyera na mbona ari umuntu mukuru numva ko nyine ibyo ngibyo atabikora nabwo namusuye rimwe arambwira ati akira bino bitanu noneho uze uze kwiguriramo akantu ndabyemera nyine ndataha noneho washize iminsi ndamuhamagara ndamubwira ndamubwira ati se ko nta mirongo ndi kubona uwo munsi umusura bwa mbere nabwo yaragusanganije ntabwo se ko niyo mpamvu ndi kubona arambwira ati ntintegereze nzayibu aho yahita ambwira ati ngewe naguteye inda bitamubwira ngo ngungukingo wakizute ngo naguteye inda ntabwo nawe gusubira imbere ya mama amubwire ati ngewe banehita ubu umugabo bwa kabiri hari inzego z'ubuyobozi zigeze zibimenye ko mwagiriye icyo kibazo aya aya nawe ababwiye kumushinga bonyine hari icyo gufasha ubu aya nyuma yuko ugize ibibazo yandikavamo hari icyongere kugufasha ubu niyo kino n'ubumva usaba kugira ngo uburenganzira bwawe bwawe bwababwubahirijwe cyane ko hari umunyeshuri ubu ntabwo ukiri ku ishuri nyine wenda ntabasabaga wenda niba niba ari we nyine wanyishyurira ishuri wenda agasubira mu ishuri nkajya ajya mu gihe bitashoboka wumva wasubira ku ishuri binyuze mu buyoburyo ndabona wajya ku ishuri binyuze mu buryo mu gihe umuntu atakwemerera kugufasha wenda ngo agurire amashuri ese urumva se nturumvase ubwo nakigaho ntabyoranye ntagakomeza nkicara iyo ugiye ku ishuri bakugura amashuri aho wiga iyo ushatse gusubira ku ishuri barambwira ati ubundi ejo bundi nagiyeyo njye kuzanayo birete yanjye kuko bari bayinyimye kubera nyine ikibazo cy'amafaranga barambwira ati nibanze nishyurire makumyabiri n'umunani nimara kubyishyura bamereze nyine mbere teyange banyandike n'urupapuro runoge n'andi kuko ntabwo bakemera ko nyine tubira kwiga seti famiye muri seti famiye n'ubundi ikintu cya mbere ntabwira umwana w'umukobwa ikintu cya mbere namubwira namubwira abasinye njyewe habayeho nyine kutanyurwa nyine ni wenda n'utwo mu ma yamaye cyangwa se mu bushobozi buke bwacu nyine ikintu cya mbere ntabwo nabwira wenda bakajya banyurwa n'ibyo ababyeyi babo babahaye kandi nyine barangiza nyine wenda yahura n'ikibazo kugira ngo ajye kukibwira umuntu wo hanze nyine wenda wawundi umuha amafaranga yabanza akabibwira mama we ubona hari icyo byafasha cyane mu kugabanya abantu bakuru bashuka abantu bakobwa kubera yuko burya igihe wowe habayeho ko wenda nta inama najyaga ngisha ntago najyaga ngisha inama wenda ngo mvuge ati mfite umucuti wanjye njye kumugisha inama aha ntago najyaga ngisha inama niba ari uko nyine bimeze nuko ndabikora nyine gutyo inama nzaba nzigisha nyuma wenda abo babanza bakajya banagisha wenda n'inama ku byo bagiye gukora wese uko umutekereza nk'uwo mugabo wundi wa kabiri nubwo yakubwiye ko inzego zimwe zakubwiye ko ufite imyaka yo ubona bishobotse ko haba gukurikiranwa yakurikiranwa birashoboka ko nyine ashobora gukurikiranwa bitewe n'ubu mubu ngewe ngewe ku ruhare rwanjye numva atakurikiranwa ati kubera iki si ukuvuga yuko wenda mukunze ariko bibaye ngombwa yuko ubuyobozi umutegeka ati niwe wamucikishirije ishuri umushinga ntukimwishyurira noneho turagusaba wowe umwishyurire numva wenda ari ibyo ngibyo byonyine yankorera kuko nta kindi kintu mwifuzaho nta kindi kintu rwose nta mwifuzaho bibaye ngombwa se ko yakurikiranwa akaba yamutegeka akamukurikirana byaba ngombwa byamuhama akanafungwa rero numva kumufunga kwe rwose nta kintu byamarira gufungwa abantu babiri kubera ngewe barumva nta n'ikintu byamarira ahubwo we wenda bamubaza akavuga bambaza icyo nshaka kuri we akavuga ati wenda ndashaka nyishyurira ishuri wenda akaryishyura ariko bataba bwumvikana akavuga ati ntaryo nishyure wenda bamukurikirane ubu mujya muvugana se rero ntabwo njya muvugana nawe uramuze ku buryo umubonye baramwerekana sirida munsi naho tuyurahaze mbese wenda tunasoza ucyo wifuza urabona ko tubibaye nashubira mu ishuri ubundi buzima ukazishakishiriza hanyuma twamenye amakuru ko umwana wawe yakorewe ihohoterwa ubugira kabiri turagira ngo use n'udusangiza iyo nkuru uko byagenze byatangiye bite byatewe n’iki ahanini byatewe hari no kutegera umwana ngo twegerane muganirize kutaba hafi ye igihe kinini ko ngenda uwo muzungu uzayi nsinda ukangenda nkatahe ijoro niyo mpamvu hari byatumye esitera nta muntu yabashije kumugira inama y'uko yakifata ahura n'ibishuko byinshi nk'uko ubwa mbere byari byari bamushuka b'amashuka yari arangije umwaka wa gatandatu agiye kujya mu wa mbere segonderi bibiri na cumi na gatanu yari afite yari afite cumi n'itandatu byari byagenze gute wabimenye ute kubamo kuri ihohoterwa ese ni ihohoterwa bwoko bagirango ngo dusangage ukuntu byagenze we yambwiye yuko umuhungu yamuhaga amandazi ubwo rero ko yabimbwiye yari uko amaze kumenya ko atwite kumenya ko atwite sinigeze narabimubajije akabimisha abimubaza akabimisha kugeza indi igeze mu mezi ane mu mezi ane niwe yanyemereye ko atwite ubwo bwari ubwa mbere hanyuma iyo nda yaje kuvuka iyo nda yaravutse umwana agize imyaka ibiri ni ukwezi kumwe arapfa uramusutse akamusambanya byarangiye bita icyo gihe baramufunze wasanze se ari umuntu usanzwe uzi mwagenderanaga n'umuryango wanyu cyangwa ari umuntu uri aho ngaho gutyo gusa ntabwo twagenderanaga ntabwo nari impuzi gusa yakoraga gutabara zo ku kagari ka rugenge ari n'umuzamu kuri sitepu yaramusikirite hanyuma icyo gihe mwabonye ubutabera icyo gihe baramufashe baramufunga yita urukiko ubu baranamukatiye bambwiye ko ari burundu sinzi niba ari zo bategetse kuko nge nazo nabonye ubwa kabiri nabwo nyine baramufashe we ntago yakurikiranwe kuko yujuje imyaka ngo y'ubukure sinzi nuko byagenze niba bakubwiye ko umuntu se atagomba gukurikirana kuko ngo yujuje imyaka y'ubukure nyine yabahaye amakuru bamaze kubaha amakuru bayajyana ku murenge ageze ku murenge babaza ngo komanda duburiga wa muhima arangije ababwira yuko afite imyaka myinshi ubwo ari ingahe yari ari muri cumi n'umunani icyo gihe kuko hari yari yarageze muri cumi n'icyenda kuko hari mu kwezi kwa mbere hanyuma umuntu yumvise iyo myaka yaba iyo cumi n'itanu ndetse akumva n'iyo cumi n’umunani yakumva ko umuntu ufite iyo myaka n'ubundi aba ari umunyeshuri niko byari bimeze yarakomeje ariga byagenze gutuma ku bijyanye no kwiga we ntabwo yakomeje kwiga kubera ko webwe ntabwo ari gusubira ku ishuri ku kigo cya seti famiye kandi kubera andi umukene nabuze ubushobozi bwo kumujyana ahandi kubera ni deni yari arimo seti famiye nabuze ubushobozi bwo kuba nahita amujyana ahandi ariko mfite gahunda yo kuzamushakira ahandi mu ngengo y'amafaranga ni ukuvuga ngo senti famiye banze kumwakira se kubera ideni cyangwa banze kumwakira kubera ibibazo yari yaciyemo banze kumwakira kubera ibibazo yanyuzemo ubugira kabiri kose baravuga bati byaba ari ugutanga umuco mubi mu bandi bana icyo kibazo wigeze ukimenyesha inzego z'ubuyobozi se bwanyu ko ishuri yigagamo ryanze kumwakira kubera ko yasambanijwe agaterwa inda ntabwo nigeze mbivuga hanyuma nk'umubyeyi urumva kuba umwana yashukwa agasambanwa inshuro ebyiri zose urumva hari niba bigeze gusa no kumuzuti harimo ikintu gisa n'uburangare bw'umubyeyi ni iki ushobora gusaba ababyeyi cyangwa se ugira inama nk'abandi babyeyi ikintu igomba kugira inama aho ababyeyi bagomba kwita ku bana babo uko umunsi ukunduje bakababaza ibibazo bahuye na byo mu nzira bakegera umwana bakamubaza bakamuganiriza bakamugisha inama bakamubaza ikintu cyose icyo ari cyo cyose yahuriye na cyo mu nzira abana barabyemera kubivuga ahubwo ni uko twe tutababa hafi kubera akazi tuba dufite ka buri munsi kadatanga umwanya hanyuma ukurikije ibyabaye ku mwana wawe ubu niyo icyo usaba inzego yaba leta ndetse n'izindi nzego zifitiye ubushobozi ikintu nasaba inzego za leta ni uko yabasha gusubira ku ishuri kuko aracyari mutoya kandi nta kindi kintu yabasha gukora